Urabona yuko rero umugambi twari twapanze impamvu dupfubanye. Shaka boss nawe atinze kuza kabisa. Cyakora koko. Ariko man, mureke mbahe akandi gatekerezo. Ibitekerezo byacu babihaza. Igitekerezo bazanye bwa mbere, abonye ingaruka cyadutera. Ahubwo ngiye mureke mbwira agatekerezo mukumva. Tugiye kujya ku muhanda, njyewe ngiye kujya kwigira impumyi ku muhanda, njye gusabiriza. Wowe Kirizayi ugiye kujya guca amatike. Viki, wowe ugiye gutwaza abantu ibikapu ku muhanda. Urabona nimugoroba tugiye kugabana. Ahubwo nk'aba kweri bajyaga akira. Urambonera uyu mukobwa ngo arama 20 yonyine, nawe se baragwira. Itungarurira none ntabwo uri kuyabona. Umwana w'umufundi birabura, sintabwo ari bya bikozi byanjye, ariko abakozi banjye baritonda, ntabwo bakora biriya. Ariko se simbizi. Uje gutega? Tuje gutega. Ehe. Izi modoka zana ko mubona zabuze. Zirahari, imodoka zirahari kwa Kirizayi. Ariko ngira ngo barangira zikora neza. Yitwa Kirizayi. Eya, niye abo muze n'ibikapu batwaze muri jeshi. Batubaze, reka ndetse tugure amazi hariya gatoya. Tugure amazi. Akira. Nani mu bantu? Ibyo ndabijyanye pe. Turi gutega none turi gushakira imodoka. Imodoka zirahari, muri kwerekeza ahagana heza. Rugogwe Kibuye. Ya Rugogwe Kibuye. Nangahe? Amatike arahari, amatike arahari, ni inoti ya 5 yonyine. Dufite 2. 2? 2. Nta kibazo, nta kibazo. Okay, niba kwishyura no utugire iraza ryari? Ah, okay, ndabona iyi ngiyi nta ni za telefone nde mbaze. Kanze nyigwe ubu turebera duhe n'amatike. Amatike se? Mwishyure man, mwishyure vuba vuba tugende man, dore turi. Eh, Ariko iyo modoka iraba itari butinde. Mwishyure ndebe amatike. Turebera amatike. Amatike buriya njye nayo nayanditse, wagira ngo mbizi ko muri. Okay, dore telefone ndayiguhaye rero, ngaho hamagara shoferi. Hamagara uhamagare shoferi umenye ko dushaka kwihuta, badutumye n'ibirayi. Yisumbuye kuri iyi ngo turebe ko ariyo yabona rezo vuba. Oya, ntacyo uhamagaje. Kambanze mbike no kuri amafaranga. Kuko se nta yindi ko ndeba iyi ngiyi rezo yayo buri gucikagurika. Yimuhemani, yimuhemani, tugire vuba. Ntarebe, reka nyiguhe nyine ugere Akira. vuba nafunga. Okay, duhamagare, turashaka kugenda. Okay, reka mbabarize aho igeze. Eh. Mbese ko ugiye? Okay, ntari bizire. Shaka rezo, urazibona ryari? Telefoni zacu. Telefone zacu, network abantu ndaje. Mwana mufundi arabwirirwa ntaburarasha, izi nazo ndazijyanye. Tugiye kugabana, ibyo ni ibye, ni ibi ngibi. Sha, ndabona waronse. Gusa nanjye ntabwo nicaye ubusa. Eh. Reba bino byose. Wese wampiga, we ntabwo wampiga, wabibonye. Turayakuramo umwe bose yaduhaga turayakura. Ah, baba baba, tubigabane rwose. Ariko rero mu gusoza rwose ntabwo twari kagushimira Mr. Ayivure. Rwose yakoze yaduha igitekerezo cy'inyabitatu. Mureke mbabwire, mureke mbabwire iby'indangare Yesu yasize abigana. Aho ntaho Aba ni utazajya Matayo ubikora. 904.